Yo sha madamu, rwose nari natetse nyine, ariko nari ninzeho gatoya kubera ko nari ngiye kubanza gushyushya amazi. So ariko nyine ikiryo kiraryoshye pe, ni ukuri kw'Imana. Inkoko sha, inkoko nayitetse, umva, nayitetse irimo ubwenge, irimo Umugabo ibintu nkawe. by'ubwenge. Umva, ni nka ya jus ya sana, si wayumvishe izina ziri kwaduka mu Rwanda? Wanze ukora uno munsi, ndagukora surprise. Ariko ndabirya. Ni surprise nako. Dore ikiryo kiryoshye wa. Aha bacyita surprise mu Cyongereza. Shaka kugira umugabo nkawe Na mwiza fanta gutya. Umva, na fanta nyine urayitora hariya irahari. Iyi ngiyi imeze nka jus ya sana yewe, cyangwa hari inywere n'ubundi, ariko unywe nkeya, ntuseke nka Nyabarongo we. Chéri. Uze kunywa nawe ufite icyaka se? Icyaka yari hatari. Ariko na uri guseka utarabona ibintu nagutekeye, harimo inkoko n'iy'ubwenge. Turasangira ariko. Nyine urebye ndaryaho gatoya, si kanini, ariko n'iy'ubwenge shushanyo yashyizemo ibirungo, ibitunguru. Umva, ni izina ry'Imana, uyibona rwose urumirwa. Wenda Chéri. Chéri, maze uryoherwe rwose, uryoherwe. Ndahera hirya hano kuri hoteli, maze kurya uryoherwe. Ariko chéri, nyine umugabo nkawe nyine ategurira umugore telefone, mani njyewe ntabwo uzajya kwitwa umugabo wanjye, shwe. Please kora subscribe Mihigo TV, tubafitiye inkuru nyinshi z'ubwenge. Mushonje muhishiwe.